Bakunzi namwe inshuti z'ibiganiro bya Radio Iteme, nongeye kubasuhuza kandi mbaha ikaze mu biganiro byacu byo kuri uyu mugoroba. Ni Turashimye Jean Paul mu kiganiro uyu munsi turi ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2022. Ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi kibaye umunsi umwe mbere, ndetse gishobora nako gucaho ku munsi ubwo abanyarwanda bibuka itariki ya mbere yo bita cyangwa se bavuga ko ari ukwibohora kw'abanyarwanda. Ni independence y'abanyarwanda. Uwo munsi kandi ukagira na conflict cyangwa se ukahurirana hafi na tariki 4 Nyakanga, aho FPR yawushimbuje umunsi wa tariki 4. Iyo misi yombi ikaba ifite umumaro cyangwa se ifite agaciro mu mateka y'abanyarwanda cyangwa se mateka y'igihugu cy'u Rwanda, ariko ku mpamvu zitandukanye. No munsi abanyarwanda twitirira ubwigenge. Bivuze ko tubyitirira ubwigenge kubera ko mubizi neza ko n'uyu munsi abanyarwanda ntabwo bafite ubwigenge. Yenda bavuze ko ari ukwigobotora ingoma y'Ababiligi, n'ibyo byagira izina ariko ntibyitwe ko ari umunsi wa independence. Noneho FPR nayo ikizihiza tariki ya 4. Reka mvuge FPR kuko nta munyarwanda wakaba yishimira intsinzi ya FPR tariki ya 4. Nongere mbisubiremo, nta munyarwanda wakaba abyina intsinzi ya FPR ku itariki ya 4. Yenda ibyo nibyo nazasobanura mu bindi bitandukanye n'umunsi w'iki kiganiro, kuko na FPR ubwayo yaba yabaga honete ikagira ikibwira ukuri, ikavugisha ukuri nayo yibwira, yasanga idakwiriye gukora celebration yuko yatsinze, kubera ko nabo ubwabo ibyo bashyize imbere bavuga ko ari byo bagiye kurwanira nta na kimwe bagezeho. Ntabwo nabisubiramo ngo njye mu ngingo za FPR bashyiraga imbere bigishaga bakada bagomba kwigisha abanyamuryango, kuko mwese murabizi ko duhora tubigarukaho. Yes, ari abantu yenda bashobora kuba ari abakunzi ibiganiro byacu bashyashya, ariko ibyo yenda tuzabishakira igihe cyabyo ku itariki ya 4 Nyakanga ubwo FPR zaba yizihiza uwo munsi. Reka rero ne kubatindira kuri ibi, icyo navuga gusa nuko ari iyo misi yombi, ari tariki ya 2 z'ukwa 7, ari tariki ya 4 z'ukwa 7. Iyo misi, yes, nanjye nemeranya n'abanyarwanda ko ifite uruhare mu mateka y'u Rwanda, ariko ikwiriye kuganirwaho mu buryo butandukanye n'uburyo abayizihiza bayizihiza. Ari uwizihiza ya mbere avuga ati nukunywa tugasinda tukabyina ko u Rwanda rwabonye ubwigenge, uwo nawe yarakwiye gusubiza excitement mu gifu cyangwa se ntabwo nabyitamirwe mu isaho, kuko ntabwo ari ibintu biri imbere, ni ibyabaye, ahubwo ari false celebration. Ari uwizihiza iya 4 Nyakanga nawe yarakwiye kubanza akisuzuma akavuga ati ariko harya icyo twarwaniye n'icyo twagezeho niki. Ntabwo ari ikiganiro cyanjye cy'uyu munsi aricyo kigamije. Nagira ngo uyu munsi mbabwire ko ndi bwongere kugaruka ku bijyanye n'umutekano mu karere. Impamvu nkunze kugaruka kuri ibi bintu by'umutekano mu karere nuko nzi neza ko mu gihe kiri imbere ibintu byose turimo tuvuga nonaha bizisobanura. Ubu ngubu ntibirafata shape. Yenda buri muntu wese aravuga ati bihagaze he, ni urugamba rumeze rute, bararwana nande, leta y'u Rwanda irimo irategura ibike cyangwa irakora iki, kandi koko mu by'ukuri murafite n'impamvu, kuko ibigaragarira buri wese biragaragaza ko ari umuriro, ari intambara, kandi isa nkaho idafite gisibya. Ibi rero byongeye gushimangirwa ubwo umukuru w'igihugu cya Kongo, Perezida Felix Antoine Tshisekedi, ubwo yavugaga ijambo rya independence ya Kongo tariki 30 z'ukwa gatandatu, aho yanubahirije cyangwa se bijihije uwadeclare cyangwa se waproclamé independence Patrice Emery Lumumba. Noneho nubwo yaje gupfa, ariko bakaba bamushyinguye mu cyubahiro, niba ariko nabyita. Nari narababwiye mu biganiro by'ubushize yuko dutegereje ijambo azavuga. Ntabwo rero ibyo twari dutegereje cyangwa se ibyo nari ntegereje ni nabyo yavuze mu kanya. Ndaza kubigarukaho. Ndaza kandi kugaruka
kuri politiki yo mu gihugu imbere iwacu mu Rwanda, aho biriho bivugwa ko ingabo z'u Rwanda nubwo byo bitasohotse mu binyamakuru, ahubwo ziri standby, zitemerewe kujya mu myidagaduro, nta wemerewe kujya kubyina, nta wemerewe kujya mu bintu by'ibiruhuko by'igihe kinini, ndetse ahubwo n'abajya mu gusura iwabo bakaba barabihagaritse, ahubwo hagomba kugenda gusa abantu bafite impamvu zihutirwa. Ibyo ntabwo kera mbere wari kuvuga utiyena no kubera covid, yes, noneho nyuma yaho CHOGM nayo nsigaye nyitiranye na covid, noneho nabyo kandi n'ibyorezo bibiri mu Rwanda nayo bayifashe nk'ikintu cy'icyorezo. Mwabonye ukuntu ubuzima bwahagaze mu Banyarwanda, ni nayo mpamvu yenda ndi justifiye kuba nshobora no kwitiranya n'icyorezo cya covid. Ariko reka dushyire blague ku ruhande, icyo cy'abasirikare ubu bavuga ko batashobora kujya mu miruhuko by'igihe kinini keretse ufite ndetse ibintu byihutirwa. Ibyo ni ibintu rero birimo bivugwa n'abatwandikiye bavuga ko biragaragara ko u Rwanda rufite ibintu rurimo gutekinika. Ibyo kandi bikaba mu gihe bavuga yuko ngo nako bikaba mu gihe leta y'u Rwanda ubwayo yavuze ko, mumbabarire kuvugishwa, ibyo bikaba mu gihe leta y'u Rwanda isa naho itangiye kwikoma Bugande ngo kuko ngo itigeze ihagarara ku maguru abiri ngo ivuge aho ihagaze ku bibazo cya Kongo kuri M23. Ese wakwibaza ukavuga uti se niki cyatuma bashaka kumenya aho Ubugande bamenya aho bahagaze? Kuki bagomba kumenya aho u Rwanda ko Uganda ihagaze? Uganda ifite umutekano wayo wihariye, ndetse leta y'u Rwanda nayo ifite umutekano wayo wihariye. Ntabwo bijyanye n'aho bahagaze ari ibigomba bundi gushishikariza, ntabwo ari ibigomba gushishikariza leta y'u Rwanda. Nibiri mu kibazo cyangwa yenda no kubera bya bintu Muhozi yabijeje, dore ko none hasigaye ari we perezida asa nkaho ari we mujyanama mukuru w'u Rwanda. Ndagira ngo yenda turaza kubigarukaho mu magambo arambuye, aho ndiwe mvuga ku bijyanye n'umutekano wo muri Kongo n'iyi disikuru ya Perezida Tshisekedi. Ibintu bibabaje banyarwandakazi, mwabyumvise ibijyanye kuri VOA, ibijyanye n'abanyeshuri n'abana batiga sinukuvuga ngo nuko basibye igihe gito cyane, nta nubwo navuga ko ari covid, ni ibintu bimaze imyaka 4, 2018. Ubwo niba uvuga ko akandi waravuga ati giye iyo niyo nzi, abandi bashobora kuvuga irenze. Uwo ni umurenge wose, kandi uwo ni ukwera ko ari wo basuye. Uribaza ko mu gihugu hose bihagaze biti. Ibi byose turaza kubigarukaho mu mwanya muto cyane nyuma y'iki kirangantego cy'ikiganiro cyacu. Bakunzi ba Radio Iteme ndetse bakunzi b'ikiganiro munsi, reka nongere mbaha ikaze muri studio zacu, aho ngira ngo noneho mbaramburire bimwe mu byo navuze. Ariko mbere yuko njya ku ngingo nababwiye, nagira ngo ngaruke ku tuntu tubiri. Kimwe ni ikiganiro ndimo mbategurira, nari nzi ko ndibuze kukibagezaho uyu munsi.
ikiganiro gishingiye ku abashumba barimo barira ayo kwarika, bamerewe nabi. Abo bashumba barimo James Kabarebe, wenda James Kabarebe nabamushyize mu bashumba yenda afite irindi zina, kuko we yiyibiye ku ruhande ntiyabikijwe, ariko imitungo ye yose n'imbeba na zira bamwitiriraga za mbeba y'inzungu, ni ikintu cyose gishobora kuba gitamba cyangwa se kuri konte, barashaka kumenya aho giherereye, ariko mu buryo bukomeye cyane, bitari ukuvuga ngo ni ukumenya ngo ni ugushakisha, ni gukubitisha inyundo isazi. Niba ari umwishwa we yahisheho amafaranga, ubu ari kuri radar, ari mu kukiringiyo. Niba ari muramukazi we, niba ari uwo basangiraga b'abanyamahanga, hose Kabarebe ubu yenda nyuma gato nabamara kumenya buri kintu cyose, nibwo hari bashobora kumufunga cyangwa se ntibanamufunge bakamukenesha gusa. Ubwo rero sinzi niba hari abamuririra cyangwa se hari abamugirira impuhwe, ariko ku buryo ngo n'amazu ye ari hanze. Ibyo rero bikaba byaratangiye nyuma y'aho bamenye ko afite inzu muri Canada, muri Amerika, ndetse n'amakamyo ngo hanze. Ibyo byose rero birimo birakorerwa investigation. Reka bugaruke ku kindi cya kabiri nzagaruka ubutaha. Murabyibuka ko nigeze kuvuga ku mubyeyi witwa Petronile, nkunze kuvuga simbizi ariko banza yitwa Mukakarera. Bavugaga ko ngo mu rugo rwe bahashyinguye amagufa hariya kuryanyuma. Uyu mubyeyi bamukatiye imyaka 7 yo guhisha ibimenyetso. Ntabwo nshobora gukora ikiganiro nonaha, nzagikora muri iyi minsi iza mu cyumweru gitaha, maze kuvugana n'abantu bari i Kigali mu Rwanda bitabiriye uru rubanza, bambwire uko byari bimeze. Ariko amakuru mfite nuko n'abana yenda abana bo barabarekura, niko mbyizera, kuko bavuze ko babakatiye amezi 6 kandi bamazemo imyaka n'imyaniko. Bagombye no kwibaza bakavuga bati se ko bakatiye amezi, icyaha cyabo gifungishwa gihanishwa amezi 6 ukaba bamazemo imyaka, ubu noneho genda reka ne kujya muri detail ko nzazigarukaho. Sinzi niba nabo bana bari bakiri muri gereza koko, ariko ndibaza bari bakiri muri gereza. Petronile nawe ni kimwe, amaze imyaka myinshi cyane, yagombye kubona igihano cye yenda arimo kirangiza, nubwo ari ibintu by'amagendu. Narabihagazeho, naravuze ni sinshyigikira abakoze jenoside. Sinshaka ko umuntu wakoze jenoside areka guhanwa nubwo yaba ari umututsi. Ariko Petronile ikibazo cye n'abatangabuhamya banze kumvwa, ndetse n'uburyo batekinitse ibintu byo gushyingura hariya iwe cyangwa guhisha imirambo yari hari, ntabwo byari bya Petronile. Ariko nzabigarukaho mu bindi biganiro mu minsi iri imbere. Reka rero ngaruke ku kiganiro cyacu. Nababwiye ko nk'uko nawe basezeranije, nari nzi ko uyu munsi Perezida Tshisekedi ari buze kugaruka kuri umutekano mu karere. Muri disikuru yavuze muri bundi buze kubasangiza, ariko kubera ko iri mu rurimi rw'igifaransa, reka nyicemo mu ncamake ibyo yavugaga ko yakoresheje ijambo ko turiho turarwana intambara n'u Rwanda yihishe muri M23, yihishe mu mutwe yise M23. Iyi niyo mvugo ikwiriye, kuko ntabwo ari M23 ahubwo ni leta y'u Rwanda yiyise M23. Avuga ariko ko atazatezuka guharanira ko igihugu cye kigenga ndetse n'ubusugire bwacyo bwubahirizwa, byaba bikoreshejwe mu nzira y'amahoro cyangwa se inzira y'intambara, ko yavuze ko sécurité n'amahoro nicyo kintu kibanze nyamukuru bagomba gushingiraho.
Yanagarutse kuri ziriya ngabo zo mu karere zigiye kuza muri Kongo, aho yavuze ati hari ingabo zo muri Kongo nako zizaza muri Kongo zizava mu bihugu by'inshuti, atari kuri leta y'u Rwanda, kuri igihugu cy'u Rwanda. Naratsimbaraye mbabwira ko ntifuza ingabo z'u Rwanda kandi ibyifuzo byanjye byaremewe. Nasabye kandi remererwa ko iz'u Rwanda zitagomba kuba muri uyu mutwe. Anavuga ko igihe yashyiragaho etat de siège harimo icyo kintu cyo kurwanya iyi mitwe, ariko no kubuza trafike y'amabuye y'agaciro. Urumva rero n'impamvu leta y'u Rwanda iri hirwana inkundura, kuko iki aho bayoraga ni bya bindi ya ndirimbo ngo banyubikiye imbehe nahoze ndiramo. Ni icyo kintu kimwe cyatumye leta y'u Rwanda bamwe baravuga bati kubera iki. Urabona abantu benshi baravuga ati ni gute leta y'u Rwanda idashobora kwihishira, yenda ikavuga ati nihangane nkore deal na Tshisekedi. Ibi byose birasobanutse, kuko niba yarashyizeho etat de siège trafike zikabura zo kujyana zabo, kandi muzi ko leta y'u Rwanda yari yarumvikanye n'ibihugu byo hirya no hino za Dubai, bahafite amasezerano atandukanye mu bice bitandukanye byo kwisi byo kuzajya bagurisha zahabu zivuye hehe nta handi muri Kongo. Ntibabwiye ko muri Kongo, ariko bafite mu Rwanda rutunganya za zahabu, bakagira n'izindi n'andi masezerano bafitanye n'ibindi bigo. Bari bazi ko umuyoboro uzakomeza. Aho bawufungiye rero nibyo kuvuga ngo ntabwo yakongera gushaka imitwe, gushyikira imitwe. Reka ni bahise nta kintu, kuko itabikoze no kuvuga ngo ari amakontara yose arapfa, kandi ariho ahahira. Ni nayo mpamvu ubona leta y'u Rwanda cyangwa se FPR nayo kujya mvuga na leta, uretse ko byose ari kimwe, idashobora kubyihanganira. Muri ijambo rya President Tshisekedi rarabivuga, avuga ko iyo etat de siège yagerageje kubirwanya no kugera kuri bimwe muri byo. Muri iri jambo kandi yagaruye, yavuze ku rubyiruko, aho yaranarusabye ko rwitabira ibikorwa bya gisirikare ku bwinshi ndetse no muri polisi, kugira ngo barengere ahazaza habo muri Kongo mu minsi iri imbere. Anasaba na leta ye ko itanga ibyangombwa nkenerwa kugira ngo ingabo zishobore kurwana uru rugamba. Ibyo igihe bikivugwa cyangwa bihari, amakuru radite mifite nuko abasirikare b'u Rwanda nabo nkuko nabivuze ntangira bashyizwe kuri standby, batemerewe kujya mu miryango gusura cyangwa gukora ibintu nk'iby'amakwe n'ibindi. Yes, abari barabiteguye mbere bizakomeza, ariko abatarabiteguye mbere ubu ntibyemewe. Ibyo bikaba byabaye nyuma gato ya CHOGM, ndetse ko nta myidagaduro bakwiriye kujyamo keretse ibintu by'abantu bafite gusa ibyihutirwa. Ibyo nabivuzeho ntabwo ndi bubitindeho. Iri jambo rero rije rishimangira umwuka mumaze iminsi mubona mu karere, ndetse ugaragaza ko rwishe yankaruki yirimo nkuko nabivugaga. Mu minsi iri imbere ibi byose bizaba birimo byisobanura. Reka mwumve iri jambo rya Perezida Tshisekedi, ntabwo ndi burigarukeho, naciyemo ibice bike cyane byo mushobora gushaka, cyangwa se abumva igifaransa bari bwumve ko hatari amagambo yanjye bwite, ahubwo ari ibyo umukuru w'igihugu ya Kongo yavuze kuri uyu munsi, ndetse uwo bwigenge yanavuga ko uyu munsi agomba kuzaharanira ko ijambo cyangwa se imvugo iba ingiro. Ibyo bikaba mu gihe bavuga ko hari ngo Makenga n'abamwungirije ngo bapfuye n'amajoro. Ndagira ngo ngaruke ku bantu barimo badukomeza kuduha amakuru, mbashimire ku makuru muduha, ariko kandi mukomeze mutwandikire, mukomeze muduha amakuru ku bwinshi, mu gihe kuko byinshi biriho biragenda biza byiyungikanya. Nongere nsabe
abantu benshi ko bazaba batwandikire kuri WhatsApp nimero 50833358771 kuri aya makuru. Nagiye nakira byinshi bivuga kuri gukomereka, gupfa, intambara, mbese barabivuga barabivuga ku bwinshi cyane, ariko bakabivuga mu buryo ushobora gusanga harimo na za desinformation ku ruhande rw'u Rwanda. Ikintu cya mbere mugomba kwita kuri aya makuru y'ahangaha yo mu Rwanda y'intambara, leta y'u Rwanda ku bintu bijyanye na propagande ibijyamo cyane. Ishobora kubikora ari ukugira ngo idesinforme cyangwa se ishake kwereka ku rundi ruhande yuko byarangiye, cyangwa bishobora gukorwa no ku ruhande rwa Kongo. Amakuru ahari ataraba verifiye nuko bavuga ko habaye imfu ndetse no gukomereka kw'abayobozi bakuru ba M23, ariko ndagira ngo mbabwire ahubwo ko haba ku ruhande rwa M23 ko binashoboka ko Kigali ishobora ko ariho yavansa ayo makuru, cyangwa se akaba ari ibintu nyine tugomba kuzaverifiya tukazabigarukaho mu minsi iri imbere, turacyabikurikirana. Ariko mu gihe nk'iki ngiki haba za desinformation, haba uburyo bwo gutanga amakuru yo kujijisha. Yewe murabizi ko mu Rwanda byabaye abantu bagiye bashyingura abantu batandukanye baheka imitumba, yendurekeye ya Rwigema ariko kuvuge n'abandi bavuga bati zashize inkotanyi zarangiye, ariko mu by'ukuri ari ukugira yenda ari za strategy zimwe za propagande na mobilisation yo kugira ngo abantu bashyikire urugamba. Nkuko nari maze kubivuga rero, reka twumve aya makuru. Gusa nako iyi jambo ry'umukuru w'igihugu, gusa harimo ikintu cyuko ngo hari abantu bajyanywe i Kinshasa, nabwo birimo bivugwa ngo bafatiwe ku rugamba, ariko bavuga ko ari ingabo z'u Rwanda. Mu gihe turabona amakuru ya leta ya Kongo, turirinda kugira kuri Radio Iteme kugira yenda icyo twabivugaho, ariko biravuga ko hari abasirikare bandi bafashwe nyuma yaho imyenda ya gisirikare nayo n'ibikoresho bya gisirikare byafashwe. Ubwo rero nituramuka tugira ibyo tumenye tuzabibabwira ahangaha kuri Radio Iteme. Reka mwumve iri jambo rya Perezida Tshisekedi nk'uko narimaze kurivuga mu magambo magufi. La célébration de ce jour a lieu dans un contexte sécuritaire particulièrement préoccupant qui affecte notre existence en tant que nation. Comme nous le savons, notre pays fait face à une énième agression de la part du Rwanda qui agit sous couvert du mouvement terroriste M23, et ce, en violation de tous les accords et traités internationaux. À ce sujet, garant de l'unité et de la cohésion nationale, je réitère mon serment constitutionnel de maintenir l'indépendance et l'intégrité territoriale et de sauvegarder l'unité nationale. Je rassure le peuple congolais, dans toute sa diversité, que je ne ménagerai aucun effort pour que la paix et la sécurité soient rétablies et que les agresseurs soient repoussés hors de notre territoire. Dans le même sens, j'appelle chacun de nous à considérer l'intégrité de notre territoire comme une question vitale pour laquelle nous n'admettrons ni transaction ni compromission. C'est ici le lieu de rappeler que notre option pour la paix et notre sens de relation de bon voisinage ne constituent pas une faiblesse. Les Congolais, peuple épris de paix et de justice, n'accepteront aucunement d'être agressés constamment. Pour imposer cette paix que nous appelons de tous nos vœux, nous userons de toutes les voies de droit nous reconnues pour que le peuple congolais vive définitivement dans la paix et la quiétude sur son sol. Mes très chers compatriotes, la paix et la sécurité nationale demeurent pour nous la priorité absolue. La République démocratique du Congo, notre pays, a déjà payé un lourd tribut, avec près de 10 millions de morts, ainsi que plusieurs millions d'autres personnes déplacées à la suite des atrocités commises par les forces d'agression, les forces négatives et les autres groupes terroristes étrangers, appuyés par des puissances extérieures. Pour mettre fin à cette situation, nous avons résolu d'orienter nos efforts vers le double front diplomatique et militaire. Sur le plan diplomatique,
il est important de noter que tout au long de son cheminement, et grâce aux actions spécifiquement entreprises tant au niveau de l'Organisation des Nations Unies qu'à celui des organisations régionales dont il est membre, notre pays a pu obtenir un soutien diplomatique se traduisant notamment par la dénonciation et la condamnation des auteurs de l'agression dont la République démocratique du Congo est victime. Le processus de paix de Nairobi, initié par le président Uhuru Kenyatta, entamé le 21 avril 2022 et ayant conduit aux consultations constructives avec les groupes armés locaux, est le fruit d'une réflexion mûrie lors des conclaves des chefs d'État de la communauté d'Afrique de l'Est, à laquelle notre pays a adhéré récemment. Ces consultations s'inscrivent dans le cadre du volet politique de la mise en œuvre du communiqué du deuxième conclave des chefs d'État en vertu du traité d'établissement de la communauté d'Afrique de l'Est. C'est dans cette même perspective qu'il convient de placer le déploiement d'une force régionale dans la partie est de notre pays en appui à nos forces de défense et de sécurité, composées de troupes de certains pays amis, membres de la communauté, afin de contribuer à l'éradication définitive des violences et de l'insécurité. J'ai exigé et obtenu que le Rwanda n'y participe pas, en raison de son engagement aux côtés du groupe terroriste M23. Dans le prolongement des efforts fournis pour le renforcement de l'autorité de l'État sur l'étendue de la République, j'ai mis en place le programme de désarmement, démobilisation, relèvement communautaire et stabilisation, PDDRCS en sigle, pour répondre aux attentes des milliers de combattants des groupes armés congolais ayant déposé les armes. Dans ce cadre, je réaffirme qu'aucun cahier de charges portant sur l'intégration automatique dans les forces de sécurité ou sur les demandes d'amnistie pour des crimes imprescriptibles ne sera accepté. À ce sujet, j'en appelle à tous les autres groupes armés nationaux de s'engager sans retenue dans le processus de Nairobi et d'adhérer ainsi au programme DDRCS. Le gouvernement congolais, particulièrement au sujet de l'accord cadre d'Addis Abeba, au regard de différentes évaluations faites lors des réunions de haut niveau, a démontré sa volonté légendaire à travailler pour la paix et la sécurité collective dans la région en respectant ses engagements, ce qui n'est pas le cas pour d'autres. Mes très chers compatriotes, sur le plan militaire, l'état de siège que j'ai proclamé en application des dispositions pertinentes de notre Constitution et dont les résultats sont de plus en plus palpables au-delà des évaluations à venir, répond à l'impératif de paix et de sécurité évoqué plus haut. Il a permis de démasquer les véritables ennemis de notre pays. En effet, depuis sa proclamation, l'administration militaire des deux provinces a concouru non seulement à la neutralisation et à la reddition de plusieurs centaines d'éléments des groupes armés, mais également à la récupération des armes ainsi qu'au démantèlement de plusieurs réseaux de trafic illicite d'armes et de minerais. L'état de siège a rendu possible l'anéantissement des réseaux de ravitaillement de certains groupes armés et la récupération de nombreuses localités dans l'est du pays, autrefois sous contrôle de ces derniers. Mes très chers compatriotes, tout en m'inclinant devant la mémoire de nos combattants tombés au front, je salue avec force la bravoure des FARDC engagés dans cette guerre pour défendre jusqu'au bout l'unité et l'intégrité de notre territoire national, de même que l'implication appréciable de nos services de sécurité. Je tiens à les féliciter et à leur renouveler toute ma confiance. Aussi, tout en appréciant à sa juste valeur le soutien manifeste dont notre peuple fait preuve au quotidien à l'endroit de nos forces de défense et de sécurité, je lance un appel solennel à la mobilisation générale, quelles que soient nos divergences par ailleurs, en vue d'intensifier ce soutien populaire sans faille
qui fait tant de bien au moral de nos combattants engagés au front. Mon appel s'adresse d'une manière toute particulière à notre jeunesse, que j'invite à s'enrôler massivement dans les FARDC et dans la police nationale. Reka rero nongere mbahe ikaze muri ikiganiro. Nyuma y'iryo jambo rya Perezida Tshisekedi ndagaruka ku tuntu duto cyane twakomeje kuvugwa hirya no hino ku bijyanye ku mbuga bavuga ko leta ya Uganda nkuko nabibavugiye mbere ngo yateye urujijo aho ihagaze kuri M23. Mumbabarire mumbwire namwe izo titre z'i Kigali ngo yateye urujijo ngo kuho ihagaze ku bijyanye na M23 cyangwa se na Congo, kubera ko bashaka ko badeklara ngo turi kumwe na Rwanda kuri iki kintu bya bindi bya Muhozi. Ubwo ni ibyo ngibyo barimo bagenderaho umujyanama wa Kagame. Ibintu wibaza impamvu bashobora kwiha rubanda ibintu murumva iyi leta koko nubwo twasebye kuva kera, ariko ibintu wumva abantu bashobora kuvuga ngo none se intérêt zabo zirahuye. Reka mve kuri ibyo. Bintu Keita umuyobozi wa MONUSCO aravuga yuko abibona neza ko nubwo atareze igihugu icyo ari cyose, ariko yavuze ati ntabwo bishoboka yuko izi ntwaro cyangwa se ububasha ari ubwa M23. Ubwo yenda bumva niba abandi bavuga ngo ni ukumvira mu rusaku babyumvise, ariko yabivugaga ubwo banasabaga cyangwa se babonye extension kongererwa undi mwaka umwe bakora akazi. Ariko nawe yaravuze ati birashoboka ko twaba tutiteguye bihagije kuri threat ihari, kuri kwenda ku ntambara ishobora kubaho. Banyarwandakazi, ukuri turakuzi, reka gusa dutegereze uko ibizakurikira mu minsi iri imbere. Ndagira ngo nongere babwire ko ku nkuru abantu batwandikiye ndiho nzikorera itohoza ndi buzigarukeho mu minsi mike cyane mu biganiro byacu by'imbere. Mbere yuko mva cyangwa se reka mpite mvuga kuri iriya ngingo y'abana batiga ntabanje yenda kujya mu bindi. Birababaje cyane kumva abanyarwanda imyaka 28 mu buyobozi bwa FPR hari abana batari mu ishuri, bana batiga. Kera twaravugaga ati yenda Kagame nuko nawe ishuri atarangije high school cyangwa se secondaire, birashoboka ko yenda hari impamvu abikora ruko ntabwo atumva agaciro kabyo, ariko ntabwo ari byo. Abese ko abantereza ku ishuri, abandi bantu b'abakadre ba FPR bose ko bajya mu ishuri. Ibi ni ukwereka ko u Rwanda rw'ejo ntacyo ruvuze muri FPR. Kandi ko ese ubundi yagira nation y'abantu bize baredike yabayobora? Mubona FPR yabura igihugu cy'abantu bize basobanukiwe? Birabaje cyane, ndetse bikanasobanura impamvu Kabarebe yavuze ati tugomba kurwanya babana ati barimo biga za Mozambique, za Mozambia, abari bo baba ikibazo gikomeye cyane. Kwiga ni threat mu gihugu, reka ntabwo babihisha, barabivuga. Reka musubire inyuma murebe ko mwumve ngo abana ngo bitwa bandagije Imana, Hakizimana, ngo nibo baba abambere bavuga ko yari threat ku gihugu. Twarangiza twabona ibintu nyibi ngibi tugasa nkaho dutungujwe n'ikisi. Abakuru b'ibihugu bagira, abayobozi b'igihugu bagira bakajya kuri mikoro bakabivuga. Mbere yenda yuko mbigarukaho, reka twumve uko radio ya Ijwi rya Amerika VOA yabivuze. Karere ka Gasabo igaragaza ko kutagira ishure na rimwe mu mashure y'intango ari intambamyi ikomeye. Mu nama yahurije hamwe inzego zo hasi gushika ku gisagara ca Kigali, byagaragaye ko ico kibazo ari intandaro y'abana b'inzererezi mu gisagara ca Kigali. Ibindi kuri inkuru na Eric Bagira ubuhusa. Imbere y'imbaga ubwo bareberaga hamwe imitangire ya service mu mujyi wa Kigali hagamijwe kwihutisha iterambere, abayobozi mu nzego z'ibanze bahagarariye abaturage bagaragazaga ibibazo bikibangamiye abo bayobora.
hari mu nteko rusange y'umujyi wa Kigali kuva ku mukuru w'umudugudu kugera ku bategeka umujyi wa Kigali. Madamu Evans Mukabutare ahagarariye inama njyanama y'umurenge wa Remera mu karere ka Gasabo yavuze ko bamaze imyaka 4 batagira ikigo cy'amashuri abanza mu murenge wose. Madamu Mukabutare avuga ko bigaragara ko abana bo mu muhanda bazwi nka bamayibobo benshi bakomoka iwabo muri Remera. Umurenge wa Remera nta shuri dufite, nta primaire dufite mayibobo nyinshi. Mu mujyi wa Kigali mayibobo nyinshi ziri Remera. Impamvu ni iki? Nuko tuba tudafite ishuri. Aha mu murenge wa Remera habarizwaga ishuri rimwe rya Remera Katolike, ariko naryo rigomba kwimuka kubera gahunda zo kwagura ibikorwa remezo by'umujyi wa Kigali. Madamu Mukabutare ukuriye inama njyanama muri Remera akavuga ko abana bamwe iyo babuze aho berekeza bahitamo kuyoboka ibiraro by'imihanda na za ruhurura. Bamaze imyaka 4 bajya gutangira P1 bafite imyaka 7, harimo abafite 12 bakabagarura mu rugo. Imyaka 4 ngewe niyo nzi bagasubira mu rugo kuko ntabwo bafite aho babashyira. Icyo ni icya kabiri, abarimu babo. Ikintu cy'ishuri muri Remera ni ikintu kimaze igihe kinini. Barashorera bakajya hariya Kacyiru bagenda n'amaguru, abandi bakambuka bakajya Gacuriro, abandi bahisemo kujya muri Ruhurura. Umujyi wa Kigali uvuga ko iki kibazo kizi kandi utekereza kukibonera umuti mu bihe bya vuba. Ntugaragaza igihe ntarengwa, gusa muri uku gutinda kugikemura ku isonga harimo no kubura mikoro. Madamu Juliana Rugaza n'umuyobozi ushinzwe ibikorwa mu mujyi wa Kigali. Hari proposal dufite ya hariya munsi y'akarere ka Gasabo ko twashatse ahantu twakora expropriation, ugasanga expropriation irahenze, irafata nka miliyari 6. Noneho byajyamo kubaka ugasanga nacyo ni ikindi, ariko nabyo turi mu kureba. Hari ikibanza twabonye kiri munsi y'akarere ka Gasabo, turi mu gukorana na Minedik kugira ngo turebe uburyo tubasha kuba twafata abana ba Nyabisindu bakaba baza bakigira aho ngaho, kuko byagabanya ingendo ndende n'ubucucike mu gihe ririya shuri ryaba ritari ryahava. Ku ngaruka zikomoka ku kuba abana batiga zirimo n'iz'ubuzererezi mu mujyi wa Kigali, uyu muyobozi asobanura ko ari ikibazo cyugarije igihugu muri rusange. Turaza gukomeza tubiganireho kubera ko iki ni ikibazo gihangayikishije umujyi wa Kigali, nta nubwo ari n'umujyi wa Kigali gusa, ni igihugu cyose muri rusange. Dufite ikibazo giteye ubwoba. Muzafata umwanya mujye gusura KTC, ibyo mbabwira nibwo muzabimenya. Kigali Transit Center cyangwa se ziriya za rehabilitation centers muzajye kuzisura, muzarebe ibingibi tuba turi mu kuvuga. Bwana Jean-Marie Vianney Gatabazi, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, nawe avuga ko hari ibitumvikana ko abana bamara igihe kinini batiga mu Rwanda, akizeza ko ku bufatanye n'izindi nzego bireba bagiye kugira icyo bagikoraho. Ikibazo cyo tugomba kugishakira igisubizo ku buryo bwihuse, turakivuganaho na Minedik, turebe mu maguru mashya uko hakuboneka ibyumba by'abana kwigiramo, kuko byabibabaje kubona hari abana bamara imyaka 4 barabuze aho bigira mu Rwanda. Ubwo birasaba kugira ngo tubanze tubisuzume neza, ntabwo twafatira aho ngaho umuntu ahita yumva ko ariko bimeze wenda 100%, ariko turabikurikirana dushakira igisubizo kandi namwe muzabimenya. Nta mibare ifatika itangwa n'abagaruka ku buremere bw'iki kibazo, gusa nibabura kuvuga ko mu myaka 4 ishize abana batiga benshi bayobotse mu mihanda, abandi birirwa mu bikorwa byo kunywa ibiyobyabwenge. Umujyi wa Kigali usaba ko inshingano za buri ruhande, no kuvuga ubuyobozi n'ababyeyi, rutazirengagiza nk'uko Madame Martine Urujeni ushinzwe iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza mu mujyi abisobanuye. Ubu hari abana dutoragura, wahamagara umubyeyi we akakubwira ati Ngizimana ubwo ari aho ngaho mu mufite, ubu noneho ndaryama nsinzira. Ni ukuvuga ngo ababyeyi biyambuye inshingano zabo bazishyira kuri leta kugira ngo ibarerere. Iyo umubyeyi avuga ati ubwo Ngizimana umwana akaba ari mu maboko yanyu, ubu ndaryama nsinzire, aba yumva bizagenda gute. Reka nongere mbahe ikaze nyuma y'iyi audio ibabaje cyane y'u Rwanda rw'ejo. Nyuma y'ibintu hari audio zimwe udakeneye no gukora isesengura. Bimwe mu bintu nk'ibi nta nubwo bikeneye analyse mu by'ukuri, wabyiyumvira wenyine ukivaniramo. Buri muntu wese akisobanurira ibyo ashaka, wabyita uburangare nubwo waba wibeshye, wabyita
kwica umuryango nyarwanda. Ariko muribaza koko bari abantu cyane igihugu koko bari abantu badatekereza, bavuga batekereza ko igihugu kizarangirana nabo. Ntushobora gutekereza aho igihugu gisize. Unbelievable. Nukuvuga ngo umwana ufite imyaka 4 utiga nako imyaka 7 utarize naramuka agize amahirwe agatangira ishuri umwaka utaha aziga uwa mbere afite imyaka 12. Mutekereze nama igihe abandi baba ariho barangiza primaire, ari naho usanga na intérêt zabo zo kwiga ziba zararangiye, baramaze kuba comfortable mu buzima bundi, baragiye muri iyo miferege, baranywereyemo ibimogi, baranywereyemo kore, batagishaka kubivamo, ubundi bakavanwa aho bajyaniwe ngo ni inzererezi. Nubwo navuze ko bidakeneye isesengura, ariko mfite nanjye notes zanjye ntekereza kuri iki kintu. Mwibaze icyambere yenda na notaga kuri iki kintu ubwo nabyumvaga kimwe namwe mwese. Navuze nta hantu bavuga, ntabwo ari mu cyaro, ni Kigali mu Rwanda, Kigali muri kapitale y'u Rwanda. Mutekereze rero mu cyaro aho nitangazamakuru ritajya ngo ribivuge. Mutekereze ahandi hatari Kigali kumva ibintu nk'ibi ngibi bibere Kigali mu kuri kw'Imana. Noneho mwongereho ko ibintu nk'ibi binenga imyitwarire ya leta ari ibintu bitanavugwa. Nukuvuga ngo henshi ntibanabivuga kubera gutinya kugira ubwoba. Icyo nshaka kuvuga ni uko ibintu biri mu gihugu hose kandi ubwinshi bwabyo burenze ubwo turimo gutekereza. Birababaje cyane, igihugu cyarapfuye. Kubivuga biroroshye, no kubifata ngo ubishyire muri concept wumve ko buryo cyapfuye ntabwo wabyumva. Donc ni kindi cya kabiri nakozeho note, nuko mayibobo mu Rwanda zirakorwa. Uko niko bakora mayibobo. Ntabwo mayibobo zivukira, mayibobo zirategurwa zigakorwa. Ntabwo ziri self made. FPR irazikora. Warangiza ukazohereza kuri ibyo numvise bavuga ngo muri transit center. Transit ya hehise. Iyi ni concentration camp. Babohereza kuri transit kugira ngo babajyane muri Iwawa mu Misiri imbere. Banyarwandakazi, Batutsi, Bagogwe, noneho reka mvuge kubijyanye namwe by'umwihariko icyo aba bamayibobo bakoze, bazikoze bya aba bantu bise mayibobo badashaka kujya mu ishuri. Mu Bagogwe barabikoze kuva kera mu nkambi z'impunzi. Babavanamo, wagera mu wa kabiri bati ugomba kuba umusirikare, nta kindi. Bo barabategereza batemera abasirikare. Biye bintu ni evil, ni ibintu bya shitani iri mu mitwe. Abandi batazanyana muri kanjepe yenda kwera izindi mpamvu, urumva aba ntibirirwa bajya no mu ishuri, babajyana Iwawa bakabigisha iyo myuga yabo yo kuvuga ngo ni mayibobo, ngo bacitse banyuze kuri televiziyo ngo bacitse urumogi, barakize, bagize gute. So abangaba bakavanwaho bajyanwa muri transit center, ibyo bise transit center, bakahaba bajyanwa Iwawa. Iyo mpamvu zita transit ni ababyeyi barahebye, ntibababona ngo barangize bakajya mu myobo. Ese ntimwabyumvise ngomba kubisubiramo. Ariko ikibabaje, nyuma y'imyaka 28 bagiye kwizihiza insinzi. Kera baregaga Habyarimana ngo higabanya Gisenyi gusa, ngo witwa ngo Jean Marie Vianney Gatabazi ngo na Minedike ngo tugiye gufatanya ngo turebe kureba. Really? Uracyavuga iyo mvugo ngo tugiye gufatanya kureba. Icyo se ni kizere uha umuntu ufite umwana umaze imyaka 4 atakandagira mu ishuri, cyangwa yaribwe na leta, cyangwa ba mu miferege kureba. Really? Umudamu wundi ati hari proposal dufite. Proposal nta nubwo ari n'ikintu wavuga ngo dufite comprehensive uburyo mbese turi bukemura ikibazo. Ngo hari proposal dufite, hari gahunda. Ibyo umubyeyi agenda ajye kuryama ngo hari gahunda badufitiye. Ariko bikaba mu gihe umuguverineri wa Gisenyi n'wari Gisenyi banini wa Burasirazuba Gasana w'umusirikare
nk'umujenerali wahoze akuriye polisi, ubu na Dani Munyuza ashobora kuzava hari aba guverineri. Aravuga ngo kwigira umuntu bitandukanya na Kagame. Iyo urebye kwigira, kwiteza imbere, kubaho, ishema, agaciro k'umunyarwanda, umuntu bitandukanya na Kagame. Ndabishimye ibyo kubera ko mu izina ry'aba bana babujijwe amahirwe koko reka tujye tubabona tubonemo Kagame. Kuko nibyo bikwiriye. Ngo ababyeyi babaye ngo inshingano zabo baraziretse, ngo baravuga ngo ubwo ari uwanye, ngo yaremwe mufite, ngo nta kibazo ndaryama ngasinzira. Ntibasinzira ko bazi ko mushobora no kubica. Nibyo bababwira, kandi nabyo ntibababwira, nibyo mwabahimbiye. Banyarwanda, banyarwandakazi, ibi bintu bitaguteye ishyaka byo kwanga FPR, ko kwanga ubutegetsi bw'u Rwanda, nta kindi cyagutera ishyaka. Kuko waba nawe utagira umutima, waba utagira umutima, kandi kubivuga gusa ukarekeraho gusa ukavuga ngo FPR yarangiritse, yarazambye, yishe igihugu, bimaze iki? Sizakomeza ikizambye. Icyo dukwiriye gukora ni uguhamagarira abantu gufatanya, mufatanye natwe, mufatanye n'urunana, mufatanye na arke, kuko uko amajwi yacu ni meza ariko ntabwo ahagije. So kuvuga ubwiza bw'uko byumvikana mu ijwi, ndavuga ibyo tuvuga ni byiza ariko ntabwo bihagije. Ntabwo amajwi y'abantu 5, 6, 10, 20 ahagije. Ntabwo mvuga ngo mufatanye na arke gusa, ushobora kuba utisanga muri arke ariko wisanga ahandi. Ikibi ni ugukomeza iriya ngoma FPR. Mugane abarwanya ibi bintu. Ejo n'ejo bundi ni mwebwe muri we muhagaze ku mihanda mujya muri za manifestation ngo mugomba kuririmba ngo agaciro kacu. Ndagira ngo nongere mbasomere iyi message nababwiye ubushize nzagarukaho. Mu gihe Kagame ajya kujya kwiyamamaza nako kujya kuvuga ngo ibyo bagezeho, ndagira ngo nsubire inyuma kuri kiriya kintu bavuze ngo bashaka uburyo ngo abantu bashaka ko abantu batunganya inzu zabo kugira ngo Kagame nacaho ngo azasange zimeze neza. Ndumva mu kiganiro cy'ubushize narebasomeye, reka nongere nyibasomere. Nagahinda kugira ngo abanyarwanda babeshwe cyangwa se bavuge yuko ngo bateye imbere, bageze iyo bajya. Ngo mwiriwe abakozi mwese. Umukuru w'igihugu azifatanya n'abaturage b'akarere ka Nyaruguru mu kwizihiza umunsi mukuru wo kwibohora ku nshuro 28 uzaba ku itariki ya 4 z'ukwa 7 2022 ku kibuga Indago. Ni muri urwo rwego dusaba kwita kuri ibi bikurikira. icya mbere, inzu zose turi umuhanda zigomba kuba ziteye sima cyangwa zikurungiye kandi zisize irangi. Nkibazaho iryo rangi rizaturuka bikanshobera. Urutoki rugomba kuba rukoreye neza, rushamuriye. Ibihuru biri ku nkengero z'umuhanda bigomba kuba bitemye. Abaturage bagomba kwitegura kuza kwakira umukuru w'igihugu kandi bakeye bafite isuku ihagije, bibagiye kongeraho ngo baseka. Abana uwo munsi bagomba kuzirirwa bambaye imyenda imeshe, basanzwe bazindukana. Bajya hehe? Abo bana ni babandi twavugaga. Banyarwanda, banyarwandakazi, kansoreze kuri iyi nkuru nakozeho y'Ibugande ubushize, ubwo navugaga kuri standby class 1 y'ingabo z'Ubugande zagiyeho ubwo umukuru w'igihugu yari mu Rwanda mu nama ya CHOGM. Nashimire abakunzi baraditeme banyumvise bari ku mugabane wa Afrika muri Uganda, bakanyandikira bakambwira uko byifashe. Byinshi bikaba byaragiye binagaragarira no mu nyandiko zasohotse mu binyamakuru nyuma yaho President Museveni ahuriye n'abakuru b'ingabo. Abatwandikiye barambwiye bati ibi bintu ni miscommunication zabayeho, habayeho gutanga ubutumwa bunyuranyije hagati yabo, ariko birimo n'imyitwarire mibi ya General Muhozi Kainerugaba.
byatangiye ari uko umukuru w'ingabo wungirije atanze ubutumwa bwo kugira ngo ingabo zigumaho ziri ntihagire movements iba iyo ari yose ibikoresho bya gisirikare, ku buryo byatumye abantu bibaza ko hari threat interne, ariko ibyo bikaba ari message yagiye ari miscommunication yabaye. Umukuru w'ingabo wungirije yatangaga ubundi buri gihe cyose iyo umukuru w'igihugu agiye hanze abasirikari baba bari kuri standby, ariko ntabwo ari standby yo ku rwego nka ruriya. Noneho Kayini Rugabaho yenda atakwadresheje ikibazo, yahisemo we gukora bya bindi bye, yenda ashobora kuba amasaha yari yarenze, nawe avuguruza message y'umukuru w'ingabo wungirije. Kandi ibyo uretse nubwo bafitanye grade zingana, bombe bari ba Lieutenant General, ariko Muhozi Kayini Rugaba aterera sari General Peter Irweru, aramusuhuza aramwubaha. Umwe akuriye ingabo yungirije ukuri ingabo zose, zaba ari izo ku butaka, yaba ari izo mu mazi, yaba ari za reserve, yaba ari za Air Force, yaba ari izo za specialized units na forces, undi wakuriye iz'ubutaka gusa, ku buryo ntabwo bikwiriye n'ubwo bombi babanganya amagrade ko umwe ko Muhozi yari kumuvuguruza. Ibyo rero byazanye Rwaserera, ari nayo mpamvu umukuru w'igihugu yahuye nabo, ndetse uko bigaragara kugeza uyu munsi, yenda benshi mwarabisomye mwarabikurikiye, amatwita ya Muhozi afite indi njyana, kuko bya bintu byose by'ibyivugo, bintu bitandukanye, ubu arimo araritwitinga, kuzabona ibyo yanditse no kubishakisha uruhindo. Ubundi nicyo cyari gikwiriye, byaratinze kuko ntibyari bikwiye kugeraho yenda bigera kuri uru rwego, ariko ubu ngubu arimo araritwitinga ibintu, nibura ibyo yandikaga yatangiye kubigabanya. President Museveni rero ko yavuze ati gutwitinga ntabwo ari bibi, harabura gusa ikibura ni nuko ni discipline muri tweets, ni ibyo mu tweeting ibyari byo, muvuga iby'imikino, muvuga ibya political ideology, muvuga imyidagaduro, muvuga iby'urubyiruko, ariko ibintu bijyanye n'umutekano mu byirinde. Ni nko kubabwira ati ibintu bijyanye na za gisirikare n'ibindi nk'ibyo byose mu byirinde. Ibyo rero bikaba byavuzwe, byatangiye no kwandikwa, bikaba byaravuzwe n'umukuru w'igihugu nyuma yamaze guhura n'abakuru b'ingabo bakuriye amadepartement ya gisirikare yose hariya muri Ntungamo. Ndagira ngo nongere nshimire abakunzi bacu twari kumwe muri iki kiganiro, nshimire n'abatwandikiye, ndetse mbabwira ko iperereza rikomeje ku byo bavuga ku miri operation ziri hariya muri Rucuru ndetse na muri biriya bice birimo imirwano, aho bavuga ko hari abantu b'abayobozi bakuru ba M23 bakomerekeye mu rugamba, cyangwa se abafashwe cyangwa se abahunze. Ibyo rero nzabigarukaho mu kiganiro cyacu cy'ubutaha. Nongere mbibutse ko biriya bintu by'abashumba ni ibintu nshaka ko tuzagarukaho twitonze, kuko nabyo bikomeza kubereka intambara interne iri muri FPR. Mugire ibihe byiza rero, abizize independence muryoherwe, abandi nabo muri ku ruhande rwanjye babona ko u Rwanda rutigenze, dukomeze duharanire yuko twagera ku bwigenge nyakuri. Mwari kumwe nanjye Turashimye Jean Paul mu kiganiro uyu munsi, naho butaha. Wakwireba kabona ari kamara, ninde wakwirengagiza abo bangana, ninde ubona amahari hari inzira nyayo.